Yes, amahoro kuri mwese mukomeje kurikira Impinga TV. Igiriwe amahirwe mu gitaramo cya Danny Mutabazi kiswe Calvary Album Launch yo kuba turi kumwe n'umufotografa. Abakurikirana ibitaramo bitandukanye kandi abikurikirana byose kuko iyo umuntu ari gufotora byanze bikunze ababikurikirana. Amahoro Moses. Yes, abantu bajya bakunda kubona amafoto ari ku gihe niwo wayafotoye menshi. Amafoto menshi ni njye wayafotoye. Hanyuma reka ninjire mu gitaramo nyirizina mbaze mubaze igitaramo wajye ukurikiranye. Urabona iki gitaramo cyari gifite uwe, navuga ngo nuwe mwihariko wabonye igitaramo cyari gifite. Igitaramo cyari cyiza cyane, cyitabiriwe n'abantu benshi cyane batandukanye. Ariko impamvu wenda ushobora gusanga uko byari ubuntu, ushobora gusanga ariyo mpamvu. Ariko igitaramo muri rusange cyagenze neza, byari byiza cyane muri rusange. Hanyuma witabira ibitaramo bitandukanye, yaba ibya gospel, yaba ibya secular, ugereranije n'ibi bitaramo cyangwa ibitaramo umaze kugenda witabira byinshi cyane, wenda tureke iki ngiki, hari ibitaramo byinshi yaba ibyishyuza yaba ibitishyuza wagiye byitabira, ubona kuri ubu ngubu bigeze kuri uru rwego, ni icyo abahanzi ba gospel bakagombye kongera kugira ngo ibitaramo bigire urwego bigeraho? Ugereranyije n'ibitaramo bya secular n'ibya gospel, kugeza ubu ngubu gospel iri hejuru cyane ya secular, kuko gospel ifite abantu benshi cyane. Ibitaramo bya secular kenshi tubijyamo, ariko nk'iyo nabigiye musanga ubwitabire bwabo buracyari hasi, ariko muri gospel rwose mu Rwanda bimaze gutera imbere. Umuhanzi uwo ari we wese arategura igitaramo ukabona cyitabiriwe cyane, haba arimo amafaranga haba atarimo n'amafaranga. Urabona ko gospel iri kugenda izamuka cyane kurusha secular. Njye niko mubona ku giti cyanjye, ubwo nawe ndafite uko wabikora. Hanyuma nituza kureba, reka tuzane no twinjire mu mwuga wawe wa photography. Abantu babona amafoto yawe ni amafoto ubona yuko ari amafoto ufotorana ubwenge, ubuhanga, urukundo, ibintu byinshi bitandukanye cyane. Moses, wize gufotora? Gufotora ubundi secondaire nize electronic telecommunication muri kaminuza niga information technology, ariko mfite certificate ya photography kuko nibyo nahisemo. Niwo mwuga wanjye, mukora mukunze kandi umaze kungeza kuri byinshi nk'uko umaze gufotora byinshi. Mfite agahigo kuko umaze gufotora uturere dutandatu tugize u Rwanda. Nafotoye Rubavu, mfotora Musanze, mfotora Muhanga, mfotora Nyagatare, mfotora Rusizi, mfotora na Huye. Ndumva yose nyivuze neza. Aho hose nagiye mfotora ngenda nerekana ubwiza bw'u Rwanda mu mafoto. Urumva ako ni agahigo nako nshobora kuba mfite. Amafoto amwe n'amwe nagiye nyasohora, andi nayo mu minsi iri imbere nandi genda asohora kuko hose nararangije ndi kuyakora editing. Abantu iyo barebye amafoto cyangwa umuntu afite kamera bashobora kubona bavuga bati birase ni nde utabikora, ni ubuhe buhanga se budasanzwe buba burimo. Moses, iyo umuntu ari gufotora, iri gufotora ni iki kintu wibandaho ukavuga uti kugira ngo ifoto yanjye ize imeze gutyo nk'uku? Ni ibihe bitekerezo bya mbere bikuzaho iri gufotora? Ubundi iyo ngiye gufotora ifoto ndabanza nkareba uko umuntu yambaye, kuko ifoto ijyana ibintu byinshi. Cyo kubona umuntu umwe ariko nkamukuraho amafoto menshi. Nk'urugero, nimba yaje yambaye wenda inkweto idasanzwe, inkweto ngomba kuyifata. Nimba yaje yambaye amaherena, amaherena ngomba kuyafata. Nimba yambaye sheneti, isaha ihenze, kuko aba ari umusitari. Umusitari yageze ku rubyiniro aba yaje yambaye ibintu bihenze. Ibyo bihenze byose urabireba ukabasha kuyifotora, noneho ugafotora n'uburyo ari mu buzima bw'indirimbo, ukagenda yitwara, akisiyo agenda akora zose, ukagenda uzibandaho. Icyo ngicyo bigufasha kuba wabona amafoto meza kuruta ay'abandi baba bafotoye. Hanyuma nituza kuba turi kuvuga tuti se umuntu udukurikiye muri aka kanya, umuntu ukurikiye Impinga TV nawe ukunda amafoto meza, ariko ejo n'ejo bundi afite igitaramo runaka, afite anniversaire, afite ubukwe. Moses, ushobora kuba ukorera muri nka kampani, ushobora kuba wamufotora ku giti cyawe nka Moses akaba yaguhamagara akaba yakubona mu buryo runaka? Njye ntabwo mfotora ku giti cyanjye kuko njye nkorera igihe kandi nkora foto journalism. Njye nkora amafoto y'itangazamakuru, ntabwo mfotora foto wedding cyangwa foto street. Njye nkora foto journalism, niyo career yanjye, nicyo kintu nahisemo. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite event, ufite ubukwe, wapi uwo nguwo rwose wapi? Umuntu ufite ubukwe ndamufasha, nka famiye yanjye ndabafasha bamwe na bamwe, ariko icyo mfokasingaho cyane ni ugukora foto journalism, kuko mu Rwanda abantu bayikora ni bake cyane. Nk'umubaje nk'abantu nka batanu ushobora kubabura bakora foto journalism nk'umwuga. Niyo mpamvu rero turashaka kwishyiramo ingufu cyane kugira ngo n'abantu batangire bumve ko ari ikintu cyiza. Itandukanira he n'iyi noneho ikora ama event, ama weddings, iyi foto journalism ni gufata ama wedding? Biba bitandukanye kugira ngo umuntu udukurikiye muri aka kanya ntasigare murambigite avuga ati
ese ibyo bintu bya bitandukanye bihuriye he nk'urugero nka photo journalism na photo wedding habamo editing cyane gukora retouch abyo bitama retouch gukora skinning gukora ibintu by'isaha ako photo journalism yo nago ibyo nago ubirebaho cyane photo journalism ni photo ushobora gufotora ikagira icyo ibwira abantu cyangwa wenda abantu bagukurikiye nk'urugero wenda habaye wenda nk'impanuka kuyumva ku muntu ukora wedding photo y'impanuka ntacyo yamumariye ariko ku muntu ukora photo journalism iyo photo ifite agaciro kuko iyo igiye hanze babasha gukurikirana ayo makuru impanuka yagenze gute byabereye urabyumva nuko rero nawe bigiye bitandukanye hanyuma mu bitaramo byose wafotoye ni ikihe gitaramo wigeze gufotora ukavuga uti aha ngaha nafotoye ariko nakuyemo amafoto adasanzwe icyo bishyiraguye igitaramo akenshi buriya ibitaramo akenshi nza kuri tele mfite intego y'ifoto akenshi iyo ngiye kuri tele nkora script y'ifoto imwe namfite target yo gufotora ifoto imwe ku buryo iribuze kuvugisha abantu benshi baje mu gitaramo kandi iyo naje gufotora ngeza gufata bya bindi abantu batabonye kugira ngo nze kubyereka n'abari bahari baze kubona ibindi bintu batabonye nk'urugero ushaka gusama atabonye nk'urukweto rwa Dani Mutabazi ariko nge narufotoye nubwo abantu baba bari inyuma ntabwo babara ibyo ukweto yambaye kandi yambaye urukweto ubona rushaye ninga rurire ubwo ni rufoto ejo nka rubereka bazamfata ati wow Dani yari yambaye urukweto rumeze rusa nubwo ati njyewe ibitaramo byinshi ndabifotora kandi bifotora neza numva byose mbikora neza cyane n'abantu batwumvise yumve ko ifoto wa foto ino munsi kabisa ukavuga uti ino foto ndayihaye n'urukweto rwa Dani oya ifoto y'uyu munsi ndaza kuyibereka irahari ndayifite muri kamera nuko nabasha kuyibereka ariko ifoto y'uyu munsi ndayifite ubu ngubu akazi nakaramye cyose nanatanga hanyuma aha ngaha ikintu cya mbere umuntu aba agomba guhita yibaza ahita yibaza ati se iyo umuntu igitekerezo aba agifite koko aba yanditse gufotora bitandukanye no gufata amashusho gufotora bisaba gutekereza kandi iyo uri gufotora ukora movement nyinshi cyane kuruta ufata ufata video ashobora gutereka telefone agafotora nako agakamera ariko ufotora abasha kujya muri angle zose inyuma imbere ahantu hose aba hariya niyo mpamvu ufotora we atekereza cyane kuruta ufata video njye niko mbyumva ku giti cyanjye mu gitaramo cya gisubizo hari ifoto imwe nabonyemo hari ikikijwe n'ukuntu harimo umwijima cyane hanyuma abantu bakagaragara hagati abantu bayibonye bibagije uburyo waba wayifashe n'ahantu wari uri bamwe bakavuga bati washyizeho ikiganza kugira ngo ubanze kuyifata iriya foto nimba uri kuyitekereza hari ifoto yari irimo mu mafoto ya gisubizo harimo ikikijwe n'umwijima washyizemo wakoze akazeru kuri igisubizo ni mugenzi wanjye afite dukorana ntabwo ari ngewe ntabwo ari wowe wafotoye hanyuma urashaka kugera hehe muri photography urifuza kugera hehe ugeze kuri urwego niwe ushaka kugera maze kubisa kose aho natangiriye si wo nyiri kubera ko bigenda byiyongera website natangiriyeho si wo nyikoreraho kugeza ubu ngubu nkora website ya mbere mu Rwanda igihe niyo ya mbere urumva rero niba narahereye hasi abangeze aha ngaha kandi nkaba nkora akazi neza ngakunze ndibaza neza ko umaze kugera ku rundi rwego rwiza hanyuma ni iki wahereza ni ubuhe butumwa uhereza urubyiruko wavuze uti nize informatike kuri ubu ngubu bitandukanye n'ibyo wize muri univerisite nibyo uri gukora ibyo uri gukora bitandukanye n'ibyo wize ni iyihe nama noneho uhereza urubyiruko cyane cyane ababa bavuga bati ngewe nize ibingibi nibyo nibuze gushakamo akazi ni iyihe nama utanga uhereza urubyiruko dusoza inama natanga ni uko ubundi akenshi igitekerezo nicyo gikomeye kuruta ibyo umuntu yakora akenshi njya nkunda kubwira abantu abagenzi banjye ati iyo umuntu yagutanze gutekereza buriya aba yaragutanze ikintu gikomeye cyane icyo kintu nkunda kukibwira abantu njyewe natekereje fotografi nyiri mu ishuri kubera ko umuyumbu wanjye ari igihe yari umufotografi kandi atunze urugo n'abana urumva rero ngewe nyuma nase mvuga ati muyumba kuko afotora ni gute uyu mwuga mu rugo noneho nawe uzamura noneho ngiye nkawukora birenze uko wukora nawe ngo nakwiye igitekerezo ndakigumana ndangije segonderi mbyinjiramo mbikunze nkajya niga n'ibindi ariko mbigumishaho umutima rero ikintu washyizemo imbaraga mbikora bavuga ko nkora ibintu by'ingegera ariko ubu ngubu hari byinshi bimaze kugeraho none umuntu atabasha kuvuga ariko ni ibintu byiza cyane numva ikintu cya mbere buri muntu inama natanga nuko umuntu yabanza